Filime yakunzwe n'abatari bake, cyane cyane urubyiruko ruri hagati y'imyaka 19 ndetse n'imyaka 30. Ni filimi yiswe Umukire w'Umumiliyoneri. Nyuma gato y'uko itangiye ihise inarangira, ni ibintu bitumvikana. Akanya gato itangiye, mu kandi kanya gato irarangiye. Ni filime twari twitezemo ibyiza byinshi cyangwa se kuzabona ama episode menshi kandi meza nk'uko aya mbere yari meza, ariko ntibikunze yuko ikomeza. Ese urabona ubu buryo bayisojemo byari ngombwa kuyisoza utya? Twese turayizi, nawe nimba utayizi wagenda ukayireba ku rukuta rwa YouTube. Yitwa Umukire w'Umumiliyoneri wihinduye umukozi wo mu rugo kubera urukundo. Ni filime yari nziza, ifite amashusho meza ndetse na sound nziza. Abayikinamo nabo ni beza nkayo, harimo abakobwa beza tutari tumenyereyemo, harimo nka Alice Gihozo, Kami ndetse n'abandi. Hari n'abandi bagiye batambukamo mbere niriwe mvuga kuko bo badasozanye nayo, ndetse irimo n'abasore beza rwose ubona b'ibigango, harimo nka Shalom, Dani, Cedric, Shafi ndetse n'abandi. Twayikunze turi benshi pe mu buryo bushoboka bwose, ariko ntibikunze yuko dukomeza kuyibona mu gihe twari tugeze kuri episode ya 29, twiteze nko kuzabona episode nk'100 cyangwa se 200. Duhise tubona finale, finale rwose itaryoshye habe na gato. Uburyo twari tuyitezemo sibwo tuyibonyemo. Ndakubwiza ukuri ko aho kureba finale wakirebera episode ya mbere. Episode ya mbere iryoshye kurusha finale. Sinzi niba ari ikibazo cy'imyandikire cyangwa se ari ikibazo cy'abakinnyi, gusa uko twabibonye ni uko tugomba kubyakira. Icyo twavuga aho ngaho gisa nk'inama twagira abakinnyi bo mu Rwanda ni ugukora ibintu birebire, kuko filime nziza nk'iriya si byari ngombwa yuko isozwa kuriya, kuko si wavuga ngo ni ikibazo cya views, kuko yari ikibona views 350,000, 340,000, 330,000, kugeza aho n'ababona 30,000 cyangwa 20 barakomeza bagakora. Amatwi iyi filime yari ikunzwe bigeze ahangaha, wari warayikunze nawe bikaba bimubaje rwose, duhurire muri comment. Kangusabe gukora subscribe niba utarayikora, maze twikomereze. Ndi mwanaga muri ino video, banyita Regisi. Ciao ciao.